bakunzi bacana imbaraga z'ubugingo, mwami Yesu nashimwe. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Nitwa Mukandengwa Laurence, sengera mu itorero rya ADEPR Gatenga, niho nkorera umurimo w'Imana. Nongeye kuza imbere yanyu rero, tuje kongera kuganira ku ijambo ry'Imana, kandi nshimira mwese mwagiye munyereka ko turi kumwe. Nabonye mukunda ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha mwinshi. Tugiye gusoma Zaburi ya 37, tuvane ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 7, ubundi dusenge. Reka ariko tubanze dushimira Imana ko yongeye kuduhuza, duhurijwe ku ijambo ry'Imana. Turagushimiye mwami Imana yacu, Imana Data, Imana Mwana, Imana Mwuka Wera. Izina ryawe ryubahwe mwami, ubwami bwawe nibuze, ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko bibaho mu ijuru. Fungura ibitungo biduhe none, utubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo dukize umubi, kuko ubwami n'ububasha n'icyubahiro ari ibyawe, uhereye none ukageza iteka ryose. Uri Imana ikomeye muri byose, mu izina ryawe ryera Yesu, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana. Zaburi ya 37, Zaburi ya Dawidi. Iravuga ngo, ntuhagarikwe umutima n'abakora ibyaha, kandi ntugirire ishyari abakiranirwa, kuko bazacibwa vuba nk'ubwatsi, buzuma nk'igisambu kibisi. Wiringire Uwiteka, ukore ibyiza, guma mu gihugu, ukurikize umurava, kandi wishimire Uwiteka, nawe azaguha ibyo umutima wawe usaba. Murongo wa 5, ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, aba ari we wiringira, nawe azabisohoza, kandi azerekana gukiranuka kwawe nk'umucyo, ni ukuri ku rubanza rwawe nk'amanywa y'ihangu. Turiza Uwiteka, umutegereze wihanganye, ntuhagarikwe umutima nubona ibyiza mu rugendo rwawe, n'umuntu usohoza inama mbi. Yesu atugirire neza. Ijambo ry'Imana rero, Zaburi isa naho isobanuye neza. Iyo umuntu ayisomye yitonze, yumva nta n'ubundi busobanuro bwinshi buhakenewe, kuko ni Ikinyarwanda cyumvikana neza rwose. Iyi ni Zaburi rero ya Dawidi. Njye ntekereza ko Dawidi ni umuntu wahuye n'urugamba rukomeye ubwo yarwanaga na Sawuli, ariko njye nanavuga ngo Dawidi ntiyarwanaga nawe, kuko Dawidi yari afite amavuta y'Imana, afite Imana imuherekeje, imushyigikiye, irimo kumuteguramo kuzaba umwami w'ubwoko bw'Imana. Ariko uyu Sawuli we yari umwami. Rero Dawidi yari umuntu w'umunyabwenge, wari uzi umwami icyo ari cyo, wari uzi ko nta muyobozi n'umwe ujya ku buyobozi adashyigikiwe n'Imana. Bityo rero yajyaga yanga kuba yaba nyirabayazana, cyangwa se kuba yaramburira ukuboko umuntu Imana yimikishije amavuta. Buriya abantu bigomeka ku buyobozi baba batewe n'umwuka mubi wa Satani. Bagakwiriye kwigira kuri uyu mugabo witwa Dawidi. Nta na rimwe yigeze ahagurukira kurwanya umwami, ahubwo umwami amaze kumenya isezerano ry'Imana kuri Dawidi, amaze kumenya ko yimikishijwe amavuta ari uzaba umwami, ari uzamusimbura, we yahaga umwuka w'ishyari n'ubugome byaramuzamukanye, bituma ahagurukira kurwanya uyu mugabo witwa Dawidi.
ariko Dawidi we yaramuhungaga, ntabwo yigeze agira ikintu na kimwe abasha kuba yamugirira kibi. Nuko rero ababaga bari kumwe na Dawidi, ingabo zabaga ziri kumwe na Dawidi cyangwa bahunganye nawe, hari igihe Dawidi yajyaga abona Sawuli neza ku buryo yamwica, izo ngabo ze zikamubwira cyangwa bari kumwe nawe bakamubwira bati Imana ko iguhaye Sawuli ngo umwice umugenzereze uko ushaka wabikoze. Dawidi akavuga ati reka da, sinaramburira ukuboko umuntu Imana yimikishije amavuta. Ni ukuvuga ngo umwami iteka ryose ni uwo kubahwa. Imana niba yaramushyizeho umuyobozi uwo ari we wese ugukuriye, nashaka abigukuriye, njya nkunda kuvuga ngo nashaka abankuriye mu banyerondo, usibye ko abanyerondo atari bo bantu baciriritse, si ubwo buyobozi buciriritse, hari ubundi bwaba buri munsi yabwo, ariko umuntu wese ugukuriye uba ugomba kumwubaha mu cyubahiro cye, kuko Imana iba yaramushyizeho kugira ngo asohoze gukiranuka kw'Imana, bituma abantu bubaha ababubaha, bazabone n'uko bubaha Imana, bubahe ababayobora, bazabone n'uko bubaha Imana. Nuko rero uyu Dawidi ntekereza ko yahimbye Zaburi, kuko amajwi yari amubanye menshi y'abantu bavuga bati Sawuli umufiteho ububasha, Sawuli wamushobora, Sawuli wamutera ijoro rimwe, wamutera umunsi umwe, dore yakwizaniye, rwose ibintu wabikora ugahita uba umwami ariko ukava muri uru rugamba. Hanyuma yanareba n'ukuntu Sawuli akomeza kumugirira inabi, arushaho kumukorera iby'ubugome, ntekereza ko aricyo cyatumye avuga ati rega, arababwira ati rega, ntuhagarike umutima n'abakora ibyaha. Umuntu ahari ajya gukorera ibyaha, akongera agasubira, ejo akakugirira inabi, akakugirira inabi. Abajyanama bakaba benshi, bakaba bakubwira ngo nawe ihorere muri ubu buryo bumwe cyangwa ubundi, nawe irwanirire muri ubu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ariko Uwiteka aravuga ngo ntuhagarikwe umutima n'abakora ibyaha, ngo kandi ntugirire ishyari abakiranirwa. Aba bakora ibyaha bashobora gukora ibyaha bakabona ibyiza, aba bakora ibyaha bashobora gukora ibyaha bakagira ibintu bifatika, bikaba byagutera kugira ishyari, bikaba byagutera kwifuza ibyo bagezeho, ariko biba byaraciye kubera ko bari abanyabyaha nyine, nta zindi ngororano bafite, nta bindi bategereje. Umwami bakorera nyine abatwaza igitugu, akabereka ko ibyo abahaye ari byo bakwiriye, kandi akabereka ko ari byo byiza. Ariko Dawidi yaranditse aravuga ngo ntuhagarike umutima n'abakora ibyaha, kandi ntugirire ishyari abakiranirwa, ngo kuko bazacibwa vuba nk'ubwatsi buzuma nk'igisambu kibisi. Urumva iherezo ry'abanyabyaha ni ugucibwa vuba nk'ubwatsi, ndetse ngo bakuma vuba nk'igisambu kibisi. Iyo izuba rivuye, hahandi hari ubwatsi butohagiye, uyoberwa aho bugiye, nta kibukuyeho, ibiti bikumagara, nuko amababi agahunguka n'imbuto zikavaho. Rero ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ntuhagarike umutima rwose, kandi ntubagirire ishyari, ngo kuko bazacibwa vuba nk'ubwatsi, bazuma nk'igisambu kibisi. Wiringire Uwiteka, ukore ibyiza, guma mu gihugu, ukurikize umurava. Wowe urasabwa kwiringira Uwiteka, umwiringire mu ntambara zose, mu bibazo urimo, cyangwa se mu byiza urimo, mu mugisha ufite. Iringira Uwiteka, umenye ko ibyo wabonye wabihawe n'Imana, kandi umenye ko ubikiranukamo, umenye ko urebe ko ubikiranukamo kugira ngo utazacibwa vuba. Nuko rero ntitukajye tugira ngo bariya abantu ngo tubacire Uwiteka. Umunsi umwe bashaka kumva ijwi ry'Uwiteka bakahindukirira Uwiteka Imana, ariko bashobora no kwinangira, nyuma bikazagira gute? Nyuma bakazacibwa nk'ubwatsi bwumye, bakazuma nk'igisambu kibisi. Hari iherezo ry'abakiranutsi,
hari byiza, hari n'iherezo ry'abanyabyaha. Kandi impamvu abanyabyaha batoha ndetse bakagira umugisha bakabona ibyiza ni yuko ibyabo bizarangirana no kwifuza kwabo ku isi. Isi irabahaza kuko ibyabo bizarangirana no kwifuza kwayo. Rero twebwe ibyacu mubabwira ngo ibyacu ntabwo biri hano mu isi, ibyishimo byacu ntibiri hano mu isi, ahubwo tubitegereje mu ijuru. ngo nuko wiringire Uwiteka Imana, umwiringire umwikoreze urugendo rwawe rwose. Amen. Wiringire Uwiteka kandi ugume mu gihugu cyawe, mbese ugume mu mirimo yawe, ugume mu gukiranuka kwawe, ugume mu gusenga, ugume mu kumwizera, ugume mu gihugu cyawe rwose nk'uko Uwiteka yakigushyizemo, ugume mu mugisha wawe. Yoya niyo haba uhabonamo ibintu bigoranye, ariko uhagume aho ngaho uhategerereze. Niko Habakuki yanditse, aravuga ngo nzahagarara ku munara wanjye ndindire. Ugume mu gihugu cyawe urindire Uwiteka. Ngo kandi wishimire Uwiteka, nawe azaguha ibyo umutima wawe usaba. Nukuri usabwa guhora wishimiye Uwiteka. Nta na kimwe Imana yaguhaye, nta nzira n'imwe Uwiteka Imana yagucishijemo uzagwamo, ahubwo Uwiteka nukomeza kumwishimira ukamenya hari ukuntu umuntu yumva nubwo yaba nta yandi mahoro afite, ariko akumva uwo munsi yabyukanye ibyishimo byo kumva akumbuye Imana, akumva Imana ni nziza, akumva Imana uko yamugize arabishimye. Rero wishimire Uwiteka, nawe azaguha ibyo umutima wawe usaba. Ngo ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose. Ntukabigira gahunda n'imwe, ukabije winjira mu mushinga ufinansemo amafaranga, uinvestivemo amafaranga, utabanje kubyereka Imana, utabanje kubisengera, utabanje kwigisha inama. Umurongo wa 6 rwose habivuze neza, haravuze ngo kandi azerekana gukiranuka kwawe nk'umucyo. Ibyo ari byose niyo waba uri mu mudugudu utubaha Imana, cyangwa se abo mubana batabona ibyiza byawe, batabona umumaro bafitiye, batabona imbaraga zawe utanga, batabona ubwenge bwawe, batakwemera, wowe uzagerageze gukiranuka, wowe uzakomeze gukora ibyiza, uzagume mu murwa, uzakomeze ukore neza. Uwiteka azagera aho yerekane gukiranuka kwawe nk'umucyo. Bizigaragaza mbese nk'uko tutajya tumenya uko umucyo utangaje. Umwanya umwe twabonaga ari nijoro, mu wundi mwanya tukabona umucyo uratangaje. Ni nako n'ibindi bintu bizikora utabizi, kuko Imana ikora mu bumana bwayo, igakora mu bubasha no mu bushobozi bwayo, kandi ntigisubiza inyuma. Intore zayo zihitakira ku manywa na nijoro. Niyo mpamvu rero bivuga ngo kandi ngo azerekana gukiranuka kwawe nk'umucyo. Nukuri ku rubanza rwawe. Niyo waba uburanwa ukabona abandi bafite ingingo zibarengera, hari abantu baba bazi gukora ibyaha bakanabitwikira, wowe umujinya ukagaragara vuba, ukagaragaza reaction vuba, ariko ukabigaragaza mu buryo butagize gute, mu buryo butarimo kugomera Imana, butarimo ishyari, butarimo kurakarira abandi, butarimo ubugome, ukabikora mu buryo uciyemo Imana bugufi. Ku munsi w'urubanza ukuri kwawe kuzerekanwa, ukuri kwawe kuzamenyekana. Ibyari byarahishwe kera, ibyari byaratwikiriwe kera, uwo munsi bizatwikururwa n'ukuri ku rubanza rwawe. Igihe cyose uburanwa urengana, Imana izakurenganura. Ukuri kwawe kuzagaragara, ngo n'ukuri kwawe kuzagaragara nk'amanywa y'ihangu. Imana ishimwe. Imana izi kugereranya mu buryo bukomeye cyane. Dawidi yari azi ubwenge. Ukuri kwa Dawidi kwaje kugaragara nk'amanywa y'ihangu.
ubu ni twamufatiyeho icyitegererezo cyo guca bugufi no kutirwanirira no kubaha abatuyoboye. Ukuri kwe kwaje kugaragara nk'amanywa y'ihangu ntibigishwa impaka. Nawe rero Imana izagaragaza ukuri kwawe nk'amanywa y'ihangu. Imana ishimwe. Wowe ngo turize Uwiteka umutegereze wihanganye. Ijambo ry'Imana riravuga ngo yemwe abibutse Uwiteka ntimugahweme. Rero turize Uwiteka uhora umutakira iminsi yose, uhora umwinginga iminsi yose, utegereze Imana yawe wihanganye. Bibiliya iravuga ngo, ijambo ry'Imana riravuga ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza kugeza imperuka, uwo namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo. Imana ishimwe. Rero wowe turize Uwiteka umutegereze wihanganye, ntuhagarikwe umutima nubona ibyiza mu rugendo rwawe n'umuntu usohoza inama mbi. Ibyo byose nubona ibyiza mu rugendo rwawe ukabona uhiriwe, ntibizatume wishyira hejuru, ntibizatume ureka gukiranuka kwawe, ntibizatume ureka gutura icya 10 n'amaturo, ntibizatume ureka gukora icyiza wajya gukora. Ntuzagire ngo wasubizwe kuko uba ucyambaye umwambaro w'urugamba, ntabwo ugomba kuwukuramo kandi urugamba rugikomeje. Rero niyo mpamvu hano ijambo ry'Imana ritubwiye ngo nubona ibyiza mu rugendo rwawe ntibizaguhagarika umutima kuko warabikoreye, cyangwa se kuko nicyo cyatumye utegereza Uwiteka. Mu kwihangana kwawe havuyemo gusubizwa. Tukiri mu isi ntabwo tuzababara by'iteka, ahubwo tuzabona Imana izadutabara tukiri mu isi, iduhe imigisha, Imana iduhe ibyiza. Ibyo rero ngo nuhura nabyo ntibizagukura umutima ngo ugiye gupfa. Hari uvuga ati ko iki kintu nari nagitegereje imyaka myinshi, ubwo nkibonye singiye gupfa. Oya, Imana iguha ikintu ku gihe cyacyo, iguhuza n'ibyiza ku munsi wacyo Imana yateganyijeho. Tegereza Uwiteka wihanganye, ngo nuko nubona ibyiza mu rugendo rwawe ntibizagukura umutima. Ngo kandi nubona n'umuntu usoza inama mbi, umuntu ukora ibintu bibi agahora yumva yakubabaza cyangwa se agahora kugomera, nta bwoba bigomba kugutera, ntibikaguhangayikishe. Uwiteka yavuze ngo abo ngabo bazacibwa vuba, ngo bazuma nk'igisambu kibisi. Inkozi z'ibibi, abasohoza inama zabo mbi, abakora ibibi, abagambana, abaroga, abicisha abandi, abanyeshyari, abakora ibyaha by'urukozasoni, abo ngabo bazacirwa vuba kandi bazuma nk'igisambu kibisi. Ibyo rero nubibona ntibizagutera ubwoba ngo kuko babisohoza. Hari igihe umuntu akora ikintu, imigambi mibi rwose akayigusohorezaho, akagukubita kurenganya, akagutuka kurenganya, akakwambura ibyaha kurenganya, akakumanipira mu bandi bantu, akagusuzuguza, akagutesha agaciro. Ibyo ntibizagutera ubwoba. Imana izerekana gukiranuka kwawe nk'umucyo. Imana ishimwe. Izabyerekana n'ukuri kwawe kuzatangaza nk'amanywa. Gukiranuka kwawe kuzagaragara, kandi nawe gukiranirwa kwe azabona inyungu zabyo. Rero ngo ntugire ute, ntuhagarike umutima n'abakora ibyaha, kandi ntubagirire ishyari, kuko iyo bakora ibyaha bakabona ibyiza, bya bindi duhora dushakisha. Ukabona rwose umuntu ukora ibyaha yabonye ibyiza, bya bindi byose yabishyikiriye. Icyo gihe nubona uwo munyabyaha akora ibyo ngibyo ariko akabunisha, ntuzamugirire ishyari. Ishyari ni ribi, ishyari ni mukuru w'umurozi, ishyari ni ryo riva mwabicanyi. Rero n'uwo umunyeshyari nawe uzaba ubaye umunyabyaha. Ni ukuvuga ngo ntuzamugirire ishyari. Ibyiwe ni iby'isi kuko n'uwizi agomba kubibona vuba. Rero kuko iyi si ntabwo tuzayimaramo igihe kirekire, ariko twebwe abategereje Uwiteka tuzabona gakondo yacu y'igihe kidashira. Imana yacu ishimwe. Amen. Hanyuma rero ngo kuko bazacibwa vuba
nk'ubwatsi bazuma nk'igisambu kibisi, ahubwo wowe wiringire Uwiteka, ukore ibyiza, ugume mu gihugu, ukurikize umurava. Imana yacu ishimwe. Kadusenge Imana. Imana ibampere umugisha mwinshi kubwo kumva iri jambo, ribafashe nanjye rimfasha, rihindure byinshi mu buzima bwacu. Twumve ko tutagomba kugirira ishyari abakora ibyaha nkana. Turagushimiye Mwami Imana yacu, imbabazi zawe zihoraho iteka ibihe byose. Tugiriye inama, uravuze ngo ntitukagirire ishyari abakora ibyaha kuko bafite iherezo ryabo. Ahubwo uratubwira twebwe ngo nitugume mu gihugu kandi dukomeze umurava. Reka dushoboze gukiranuka no gukora ibyiza Mwami. Kandi igihugu Mwami kibamo byinshi, kibamo imiyaga, kikabamo imvura, kikabamo n'ubutayu, ariko igihugu twaba turimo cyose, igihugu uyu mumama arimo, igihugu uyu mugabo arimo, igihugu aba bana barimo, igihugu turimo, igihugu umuntu wese arimo, ikigeragezo cyangwa ikibazo cyangwa imigisha umuntu wese arimo, dushoboze kukigumamo kandi dukomeze umurava. Mu izina rya Yesu ntituzacika intege zo kukwizera, ahubwo tuzagutegereze, tukwikoreze ingendo zacu zose. Ibyo dutekereza n'ibyo twibwira, imishinga yacu Mana yo mu ijuru tuyiguhe, twikoreze amaganya yacu. Ijambo ryawe riratubwira ngo igisha umwana inzira ngo azarinda asaza atayiyobye. Iyo ni inzira yo gukiranuka, bizitwa iyo kwera no gukiranuka. Reka twigishe inzira nziza zo kwera no gukiranuka Mwami. Tuzarinde dusaza tutayiyobye, ngo umugenzi naho yaba ari impumyi ntazayiyoba. Mana yo mu ijuru, reka udushoboze Yesu, maze utugirire neza. Uturinde kugirira ishyari abanyabyaha n'abasohoza inama zabo mbi, mu izina rya Yesu, kugira ngo tutazaba nkabo. Uwiteka Imana yacu, reka uduhe kugutumbira, tugutegereze twihanganye kandi twizeye yuko uzatugirira neza. Ugirire neza buri wese wihanganye, akihanganira ibimugerageza. Mu izina rya Yesu, udusubize ku bw'ibyo tukuganyiye. Kristo Yesu umwungeri mwiza, uturwanire intambara zoroheje n'izikomeye. Mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo tutazacibwa vuba kandi tukuma vuba nk'igisambu kibisi, ahubwo nyakubahwa Imana, ijambo ryawe riratubwira ngo hahirwa uwiringira Uwiteka. Uwiteka ntakamubera ibyiringiro. Reka udushoboze kukwiringira Mana, kuzatugirira neza. Urakoze rero urakarama, uturinde ishyari, uturinde ubugome, uturinde Mwami kuvuza induru muri uru rugendo. Udutabare, uturengere, uzagaragaze gukiranuka kwacu nk'umucyo. Mu izina rya Yesu, no ku munsi w'urubanza rwacu, ukuri kwacu uzakugaragaze nk'amanywa y'ihangu. Urabishoboye mwungeri mwiza, ntuzemere ko dutsindwa rwose n'umuriganya, ahubwo Yesu Kristo uzadutsindishirize, kuko ari wowe waburaniye izi ntore, wayitangiye izi ntore zawe, ni nawe uzaziburanira Yesu. Turagushime kuko ari umucamanza w'ukuri, kandi udaca urwakibera, utugirira neza iminsi yose. Uri Arufa, uri Omega, ni wowe uzi aho turi, yuko aho turi ari naho n'intebe ya Satani iri. Reka udutabare rero uturengere Mwami, uzaduha iherezo ryiza, uzaduhe Mwami kuguma mu gihugu tugutegereje, kandi tugifite umurava wo gusenga no kwinginga no guca bugufi no kubaha no kumvira. Mu izina rya Yesu, Uwiteka we udushoboze. Urabikoze rero, turagushimiye. Ngaho bana n'abantu bose bumvise iri jambo ryawe, kandi iri jambo rihindure byinshi mu mitima yacu no mu myumvire. Uwiteka ritwubake, ritwongerera imbaraga Mwami, aho bari hirya no hino ku isi. Reka imbaraga zawe zibane nabo ukoreye mu ijambo ryawe. Urakoze rero Yesu, ngaho duhe umugisha uduhane n'abera bose, mu izina rya Yesu Kristo urakoze. Amen. Turabashimiye, komeze gukora subscribe, mwumve video y'ijambo ry'Imana, kandi namwe muyihe inshuti zanyu, muyisharinge, mwandike hasi komenti, mutubwire niba ijambo ry'Imana ryabaryoheye, kandi
turabakunda ufite n'ikindi gitekerezo cyiza cyakubaka ubwami bw'Imana, cyakubaka imitima y'abera, wakitugezaho. Imana yacu ibahe umugisha mwinshi, turabakunda.